amahirwe menshi nuko uba urimo kurebera iyi nkuru kuri screen cyangwa ekara ya mudasobwa cyangwa telefone yawe. Ubusanzwe ibi ni ibikoresho bya ngombwa kuko byakorewe kudufasha mu buzima bwa buri munsi, ariko gusa nubwo ibi bikoresho byacu biduhuza, bishobora no kutwangiriza bucece mu mubiri no mu mutwe. Bishobora kukuzambiriza ibitotsi, kukwicira amaso, ndetse bikaba byanahindura nabi imikorere y'ubwonko bwawe. Ariko se ibi bikoresho byagombye kuduha ubuzima bwiza bworoshye, bishobora gute kuba ari byo bidutera nanone ibibazo by'ubuzima? Ntubyumve nk'akantu koroshye ko kurushya amaso gusa, ahubwo ni ikibazo cy'ingaruka zidasanzwe zirimo uburwayi bwo mu mutwe, zaterwa n'igihe kinini tumara kuri ekara cyangwa screen z'ibi bikoresho, cyane cyane telefone igendanwa, kandi n'ingaruka dushobora kudapfa kumenya. Uyu munsi turasesengura indwara nshya yo mu gihe tugezemo, ituruka ku gukoresha screen cyangwa ekara igihe kirekire. Turanagaragaza uburyo izi ngeso zacu za buri munsi zishobora kudutobera ubuzima. Ariko nanone turaganira ku buryo bwo kwisubiza ubuzima bwiza mbere y'uko dutakaza byinshi. Mu gukora iyi nkuru twabasomeye igitabo The Anxious Generation cyanditswe na Jonathan Haidt, gitangaza ko ikoreshwa rya smartphone na social media muri rusange bigenda birushaho guhindura imitekerereze y'abatuye isi, bigatuma habaho izamuka rikomeye mu burwayi bwo mu mutwe, cyane cyane ku bakiri bato. Niba ubona iyi nkuru ari ingenzi, bitwereka ureba hari aka kamenyetso ukore like, kuko bidufasha no kubigeza ku bandi benshi, ubundi dutangirana ikiganiro. Uragera ku musozo wamaze kumenya ububi bwihishe nyuma yo gukoresha izi screen n'uburyo wakwiga kuzikoresha bitakwiciye ubuzima. Tubahaye ikaze nanone bantu b'utuntu tw'ubwenge. Nk'uko bisanzwe, intego ni tumenye, twirinde, tugire ubuzima bwiza. Uyu munsi turi bugaruke ku buzima bwacu n'uburyo screen za telefone na mudasobwa zishobora kudutwarira ubuzima bucece, zikatugirira ingaruka ku mubiri ndetse no mu mutwe. Ariko kandi hari n'uburyo twakwisubiza ubuzima bwiza. Reka dusuzumire hamwe iby'iki kibazo. Mu mwaka wa 2025, umuntu umwe ku isi afata impuzandengo y'amasaha arenga 6:40 ku munsi akoresha screen zifite internet. Abenshi mu rubyiruko bo babishyira ku rundi rwego, bamwe bakamara amasaha 8 cyangwa 9 buri munsi. Ibi ntabwo twabyita gukoresha bisanzwe izo screen gusa, ahubwo ni ukumara ubuzima bwawe kuri screen. Ikindi gitangaje, ugereranyije n'imyaka 10 ishize, igihe tumara kuri screen cyazamutseho hafi 8%. Ariko ikibazo ntikigarukira gusa ku kuba turi imbere ya screen, ahubwo nuko ibi bigira ingaruka ku musaruro wacu mu kazi, bikagira ingaruka ku bitotsi no ku buzima bwo mu mutwe, ndetse no ku mubiri wacu muri rusange. Ntiwatinya kuvuga ko muri iki gihe ibi bikoresho by'ikoranabuhanga byamaze kugira benshi imbata, ku buryo aho kugira ngo byitwe ko ari twe tubikoresha, ahubwo birasa n'aho ari byo bidukoresha. Aho kuba telefone ikuri iruhande bigukururira gushaka kureba niba hari ikiriho, cyangwa nk'uko twabibonye mu kiganiro cyabanje cy'indwara z'ubwoba zateye, ugasanga bamwe bahangayikishijwe no kubura network. Mwaza kureba iki kiganiro mukoresheje link iri aho hasi muri comment. Reka turebere hamwe rero ingaruka bigira ku mubiri. Ingaruka ya mbere ni indwara yitwa neck. Kureba ekara igihe kirekire utunze ijosi imbere bitera iyi ndwara ya neck, indwara y'ijosi n'umugongo. Uzareba umuntu wese watwawe na screen aba afite position akunda kuba arimo iyo ari kuri izo screen z'imbuga z'inkoranyambaga. Bitangira buhoro buhoro, tukabigira akamenyero, ariko iyo ingeso imaze kuba igihe kirekire, igira ingaruka mu mikorere y'amagufa n'imikaya.
ibi akaba ari byo bitera kubabara kenshi mu ijosi n'umugongo. Ingaruka ya kabiri ni ingaruka ku kuryama no kugorora umubiri. Kuba imbere ya ekara igihe kinini bikuraho umwanya wo gukora imyitozo. Umwanya twagahaye kugorora umubiri ndetse n'uwo twagahaye kuryama tukaruhuka uba muke cyangwa ukanabura burundu. Ubushakashatsi bwerekanye ko buri saha wongereye kuri ekara cyangwa screen izamura ibyago byo kurwara indwara z'umutima n'umubyibuho ukabije. Abaganga banatangaza ko gukoresha telefone igihe kinini byongera ibyago byo kurwara umutima mu buryo bwikubye kabiri. Indi ngaruka ya gatatu ni ingaruka ku buryo bw'igogora ndetse no ku bitotsi. Gusoma cyangwa kureba amashusho nijoro bituma dusinzira nabi, bikanatuma n'igogora ridakora neza. Iyo byiyongereye ku kurya nijoro igihe uri kuri ekara bigira ingaruka ku miterere y'imisemburo n'imikorere y'igifu. Reka tuvuge ku ngaruka zireba ku marangamutima ndetse n'imibanire. Uku kumara igihe kirekire kuri za screen cyangwa za ekara bitera ingaruka zo guhangana n'abandi no kwiganyira. Uko tumara igihe kinini kuri social media niko dutangira kwigereranya n'abandi, bikongera ubwoba, agahinda ndetse n'igitutu cyo mu mutwe. Bivugwa ko urubyiruko rumara amasaha 4 cyangwa arenga kuri ekara rugaragaza agahinda n'ubwoba ku gipimo cya 27% iyo hashize ibyumweru 2, mu gihe abamaraho amasaha ari munsi y'ane muri ibyo byumweru 2 bo baba bagaragaza agahinda n'ubwoba ku gipimo cya 12%. Ibi bipimo rero birerekana ko umwanya umuntu amara kuri screen cyangwa ekara utera ikibazo cyo kwigereranya no kutiyakira, bikongera kubihirwa n'ubuzima bya benshi. Ingaruka ya kabiri ni uko byongera depression ku bakiri bato. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abana bafite ibibazo by'amarangamutima cyangwa ibya depression akenshi bakunda ekara kurusha abandi. Ubundi siko byagombye kugenda, kuko ibyo ahubwo bituma ibibazo byiyongera kurushaho, bikongera kwangirika kw'amarangamutima ku buryo niyo haba hari ibikorwa kugira ngo uwo mwana avurwe, iyo bakomeje gukoresha za ekara igihe kinini bikomeza kugorana. Izindi ingaruka ya gatatu ni indwara ya autisme y'ikoranabuhanga. Nyabuneka iyi ngingo irareba cyane ababyeyi barebesha abana za telefone. Uko umwana arize cyangwa kugira ngo abahuze ugire utwo ukora ukamuha telefone, ibi bintu ni bibi cyane. Ubushakashatsi bwerekanye ko abana bato baramutse bakoresheje ekara cyane bakiri bato bashobora kugaragaza imico isa n'iya autisme, nko kwigunga, kutamenya kuganira neza no kudashobora kugenga amarangamutima. Ibi byiswe virtual autism bikaba biteye impungenge abashakashatsi mu mikurire. Reka noneho tuvugaho ruzingiye ingaruka iki kibazo kigira ku bwonko. Ingaruka ya mbere iterwa n'iki gihe tumara kuri za screen ni ingaruka zituruka ku rumuri rwa blue light. Urumuri rwa blue light ni urumuri ruva muri ibi bikoresho cyane nijoro. Rutuma umubiri ugabanya melatonine, ari wo musemburo ufasha gusinzira. Ibi bikagabanya igihe cyo gusinzira neza, bikanadutobera ubushobozi bwo kwibuka neza, bikadutobera nanone ubushobozi bwo kugenga amarangamutima ndetse n'ubushobozi bwo gufata imyanzuro. Ingaruka ya kabiri ni uko bigabanya ubushobozi bwo gutekereza neza ndetse no kwibagirwa bya hato na hato. Ubushakashatsi bwerekanye ko buri saha wongereye kuri ekara igabanya umuvuduko wo gutekereza ndetse ikagabanya n'ubushobozi bwo kuba wakwita ku kintu cyangwa kuba concentré.
Iyi nyigo yerekana nanone ko iminota 3 gusa yo gukoresha social media igabanya imikorere y'agace k'ubwonko gafasha kwibanda no gufata imyanzuro neza. Ibi bituma dutakaza ubushobozi bwo gutekereza neza ndetse no kwibuka. Ingaruka ya gatatu ni ugutera indwara zo mu mutwe bucece. Uku guhora dusimbuka hagati y'amapaje, ibyo benshi bita guscrollinga ku ma application n'imbuga zitandukanye, haza amakuru menshi mu gihe gito, bitera umunaniro w'ubwonko, ku buryo ubushakashatsi bwerekanye ko ibi bihindura umuntu igisenzegeri ku buryo atabona, bikamwongerera agahinda, rimwe na rimwe bikongera kwiheba cyangwa depression, ndetse bikanatera n'uruhuririkane rw'ubwoba bwihishe. Ikindi kinateye impungenge cyane ni ibi byateye kuri social media bita prank cyangwa fake news, aho bwirwa amakuru mu gihe wamaze kuyizera ukabona andi yerekana ko byari ikinamico. Ibi nabyo bijagaraza ubwonko cyane, bikanagabanya ubushobozi bw'ubwonko bwo gutekereza, gusesengura ndetse no gufata ibyemezo. Iyo bitinze wisanga uri umuntu ufite ubwonko bworoshye, aho uko kujagarara k'ubwonko guhinduka indwara yo mu mutwe. Nyuma yo kubona ukuntu ikoreshwa rya smartphone na social media muri rusange bigenda bitera izamuka rikomeye mu burwayi bwo mu mutwe, buri wese yakwibaza noneho uko twabyifatamo, cyane ko ibi bikoresho nanone ari ingirakamaro mu buzima bw'iyi si ya none. Kanda like niba nawe ubyibazaho, hanyuma dukomereze ku buryo twakwikura muri icyo kibazo. Reka noneho tuganire ku kuntu wasubiza ubuzima bwawe mu biganza byawe. Icyambere ni ukwita ku maso n'ibitotsi byawe. Mu buryo bwo guhangana n'ingaruka zaterwa n'ikibazo cyo kumara umwanya munini kuri ekara, inzobere zitugira inama yo gukoresha uburyo bwa 20 inshuro 3. Aho wafata iminota 20 buri munsi, ukareba nibura ikintu kiri muri metero 20, bikamara iminota 20 byibura. Ibi biri mu by'ingenzi bifasha amaso yawe kuruhuka. Ikindi gikomeye inzobere zigira abantu inama ni ukugabanya gukoresha ekara nijoro kugira ngo urumuri rwa blue light rutagutobera ibitotsi. Aha bivugwa ko twagombye kureka telefone cyangwa urundi rumuri rwa ekara rutwegereye cyane nibura iminota 30 mbere yo kuryama. Icya kabiri ni ukwitoza icyo bita digital detox, akaba ari byo byitwa kwiyima izi mbuga nkoranyambaga. Burya nubwo bidapfa kugaragara, ariko igihe abantu basigaye bamara kuri za ekara, nibyo akenshi muri iki gihe birimo gutera kunanirwa na za stress za hato na hato abantu duhorana muri iyi minsi. Ubushakashatsi bwakorewe ku bantu bagabanyije gukoresha telefone zabo ku masaha atarenze 2 ku munsi mu byumweru 3, bwagaragaje ko bagize impinduka nziza mu by'ibitotsi, banagabanya agahinda n'umunaniro, ndetse banagira ubuzima bwiza muri rusange. Uburyo bwa gatatu ni ugushyiraho imipaka. Ubundi mu buzima ntiwatera imbere cyangwa ngo ugire ubuzima bwiza utize gushyira imipaka aho bikenewe. Rero shyira imipaka kuri izo ekara zitwara umwanya mwinshi w'ubuzima bwawe, ukora ahantu utagomba kwinjira na telefone cyangwa mudasobwa, nko mu cyumba uryamamo cyangwa ku meza aho urira. Ndetse ukora na gahunda za don't disturb zo kugira igihe udakenera ibyo bikoresho kugira ngo ugire umwanya wo kwitekerezaho. Ubundi buryo bwa kane ni ukugira imyitozo y'imibanire nyakuri. Ko byamaze kugaragara ko imibanire yo kuri social media kenshi ari iya fake nk'uko bivugwa hano hanze, aho uba ufite abafollowers amamiliyoni ariko wagira urubanza ukabona mbarwa. Rero igihe ni iki cyo gushaka ubuzima butuje ndetse n'imibanire ya nyayo. Sohoka, ugende n'amaguru, ukine imikino isaba guhura n'abandi. Imyitozo ngororangingo yagaragaje ko igabanya ku gipimo cya 40% ingaruka mbi ziva ku gukoresha ekara cyane ku buzima bwo mu mutwe. Mu bigaragara rero, ibikoresho by'ikoranabuhanga bishobora kutwubakira ubuzima bwiza, ariko gusa niba tubikoresheje neza.
twe tugomba rero kubikoreshaho kugira ngo abe byo bidukoresha. Gukoresha ekara cyane ntibigira ingaruka ku maso gusa, ahubwo bihindura ubwonko, umutima, umubiri, amarangamutima ndetse n'imibanire yacu n'abandi. Fata akanya ureke ekara, usubize ubuzima bwawe aho bukwiriye kuba. Ibikoresho biragufasha, ariko ni wowe ugena uko bikora. Subiza ubuzima bwawe mu biganza byawe. Turabashimiye rero mwese ababanye natwe. Niba mwanyuzwe n'iyi nkuru, mwakora like mukayisangiza n'inshuti. Ikindi kandi ntimwibagirwe kuduha ibitekerezo ku biganiro tubagezaho, ubundi ntimuzacikwe n'utundi tuntu tw'ubwenge. Naho mu biganiro by'ubutaha, turabakunda kandi mugire ibihe byiza.